Tumaranye izi mbohe igihe kirekire, amezi 3 ni kirekire cyane. Umuntu umwe hano agomba kubiryoza. Fata amafaranga, rekura imbohe. Harimo angahe? 3. Mwakererewe, dukeneye miliyoni 5 z'amadolari. Gasopo! Oya. Nkurikije amakuru nahawe na caci, ku kirwa hari nk'abantu 6000. Abasirikare ni bangahe? Nka 200. Ni igihe gito gucunga ahantu hato nk'aho ngaho. Nibyo, niba bafite abasirikare bake, hanyuma twe turi 4.5. Ntibisekeje, nkeneye kongezwa. Kubera iki? Nkeneye amafaranga menshi kubera ko umuhungu wanjye ndashaka kumushyira mu ishuri ryiza. Yanga se afite umuryango? Ntabyo nzi. Sinabivuga mutabimbajije. Mbega urusaku, wabaye iki? Umuswa nk'ibisahani. Okay, twagiye, imbunda yanjye.